Bimeze bite? Iza nyeshyamba, ibandi ryabagezemo, riri kubabeshyerera n'ababyinira. Kumbe ubwo riba rinabatera imibare, rivuga ati: "Ndayabakuramo muze, ndagutanga." Barayampa. Dore ryigize ikigoryi, barayampa. Wenda gutanze uri ikirombe cyamuteye muze, ndakubyinira, ariko amafaranga yawe nzayarya. Baraserebura. Muze azi ko yabonye umuntu muzima, kumbe ni imbobo yaje kumugambanira pe. Bayiha ipeso do, iri kubatera imibare gusa. Uyu mukobwa yabonye ikirara, ntabwo yacyizeye iyi mbobo. Bari hakuno, nuko sha uzi ko uzi no kubyina. Njye baranzi, ariko baranzi, nuko yamubwiye. Kwereka mu gitondo kimwe, muzehe hari hano n'abasore be mu rukerera, barara basinze, nta hangover bagira, babyukira mu kazi. Cya gisiga kimugenda hejuru, muzehe. कहाँ जा रहे हैं हम? Tugiye. इस इलाके के कुछ गांव, कुछ रियासतें। Tugiye kujya kureba ubwami bundi bujya budufasha, bujya budufasha, ariko tugiye mu ibanga. Hari ubwami bujya bubatera inkunga, nibwo Sangram Singh. Umwami bita Sangram Singh wo muri Durgapur. लेकिन Ni inshuti yanjye, twunze bumwe. अफीम भी उगाते हैं। Niwe ujya uhinga za opium, akaziha Abongereza. बंदूकें कम हैं। Uramubona, ariko uyu mwami nawe afasha ziriya nyeshyamba, ajya yigira nk'aho afasha Abongereza, ariko si iby'igihe kirekire. सारे रास्ते वहीं निकलते हैं। Inzira zose zigeze ahantu hamwe, mutandukane. Dore inyeshyamba zirinjiye mu mujyi, ziratandukana. कि आजाद दुर्गापुर में। Ntihagire umuntu umenya ko Azadi ari muri Durigapuru. Azadi yageze hano, baje mu mujyi, baje kureba ubwami bugiye bubafasha. भैया। Mpa amazi ninyweresha. Yaje kunywa amazi, yo n'ibandi ni umugambanyi. Bari kumusukira amazi, abona umusukiye amazi yambaye inkweto z'Abongereza, inkweto zihumura. Kureba ni wa mwafande wamuhaye ikiraka. Ikiraka nagutumyeho kigeze he? याद है ना फरंगी? Uribuka isezerano ryawe, Firangi? कैसे सरकार? Ni gute naryibagirwa, fande? भैया, भेस झमाझम बदला आपने। Wageze hano wiyoberanije neza. कि मुझे Uyu mwami hano usanga iramusimwizera, tumugumishaho ijisho, ashobora kuba afashe inyeshyamba. ठीक है। Byereka ngende, Firangi. पर मिली कोई आजाद की? Hari amakuru ya Azadi waba udufitiye? Ndagira ngo wumve ibandi. नहीं मिली साहब। Ntabwo ngufitiye amakuru ya Azadi. Hehehe. लेकिन आजाद नहीं। Ahubwo mfite Azadi, ntabwo mfite amakuru ye. Nyagasani, Abongereza barikanga, uyu mwana ashoboye akazi. Simba afitiye amakuru ya Azadi, ahubwo Azadi ndamubafitiye njye, baranzi. साहब। Nyakubahwa, ariko ntimumene amaraso, mumufunge, mumutware bucece. का रास्ता दे दीजिए। Mukore uko mushoboye nanjye ncike. मेरा इशारा देख के निकल जाना। Ninguha signal, wewe wiruka uhunge. जनता के तुम हमारे लिए कम। Ni njye njyenyine uzi ko udukorera. Ninguha signal rero uhunga, abandi basirikare basi ntibaba babizi, utaza gupfira ubusa. Ntabwo ndi bupfe sha, nta muntu napfira. आजाद। Azadi ari hehe? Sangram. Azadi dore ngaragambanirwa hari. Dore nguyu kuri Bakshi, umuvandimwe yaje gusuhuza wa mwami w'inaha. Hari hashize igihe nakubona, musaza. कैसे हो संग्राम? Umeze gute, Sangram? बंदूकों से भरा है। अब आप जल्दी से क्लाइव की धज्जियां उड़ा दीजिए, गुलामी से दम घुट रहा है। तुम्हारे जैसे दोस्त हों तो आजादी दूर नहीं। Ndi kumwe n'inshuti nkawe, kwibora kwacu kuri hafi. Tugomba kunga imbaraga, tugatsinda, tukarimbura Clive. सरकार का जमा। Nyiricyubahiro, nyiricyubahiro, dore ibibazo biraje. को भनक लग गई हम। Abasirikare ba kampani bari hano, bamenye ko turi hano. Sangaramu nacyo cyaje gutabaza, kwereka umugambanyi. Umva, kubw'ubushuti bwacu mwe mugume hano. Sangaramu, hano niho hantu harinzwe muri ubu bwami. कराता हूं। Mureke ibisigaye mbyiteho. Musirikare, muze tugende. Ikigoryi kivuye kubagambana, ariko nicyo kiza gitabaza. Baradufashe we, baratubonye, Abongereza baje. Afungira na Sangaramu katururi. Nkota ziratangira mu nyubako katururi. Bano bari hano, Bongereza babarimo, Bongereza babarimo. Mambo vipi, katururi? Dore intambara hakuno, barabaga abagabo, batangiye kubaga, yaracika. Bongereza baje, nkota nkota, barabaga na katururi, nkota. Hey yeah. Bongereza, wa mwami dore ngo baramurasa. Sangaramu, wa mwami Sangaramu baramurashe. Sasu yabitekerejeho umusaza, abona Abongereza ukuntu ari benshi, babaguye agaco. Yabonye ukuntu Abongereza ari benshi, amato y'Abongereza yaje. Sinzi iki kiri hano. मुश्किल हो गई। Hano hari ikibazo. चारों तरफ से आ गए सब। Bose, uzi ko batuzengurutse buri ruhande? इधर से होगा। Ntabwo nigeze ntekereza ko ibi byaba. Uzi ko nanjye nigeze mbitekereza? Umva kujijisha. कितने में सौदा किया? Bakwishyuye angahe ngo ungurishe? Umusaza yahise amenya ko iki kigoryi aricyo cyamugambaniye. Imbara yahereye akora ntabwo yigeze agwa mu gaco nk'aka. Bakwishyuye angahe? Nizere ko batakwishyuye make, sibyo? Nizere ko bataguhenze sha, baguhaye menshi ngo ugambanire. Ntabwo wamenye se nyine nkubeshye se? Niko ibandira itari kubwiye nkubeshye, nayakenyereye yonyine mbese njyeho mbeshye. धोखा स्वभाव है मेरा। Kugambana ni kamere yanjye. भरोसा मेरा। Nanjye kwizera ni kamere yanjye. Umusaza n'umujinya aribanza ariyambura, ndakwishe. Umusaza ati: "Kwizera niyo kamere yanjye." Ikigoryi ati: "Nanjye kugambana no kubeshya niyo kamere yanjye." दोनों में से जिंदा तो एक ही। Hagati yanjye nawe umwe niwe uri burokoke. Baratangira mugambanyi ku cyigomeke. आप अपने आप को Wokeka kuri igice uri Imana, eh? एक दिन अपनी कलम से कुछ लिख देंगे और तकदीर बदल जाएगी। Wumva ko wakwandika ibizaba ku muntu ukabihindura, इस दुनिया में ugahindura kamere yawe. Ntabwo ari uko bikora. Simba ndibanda indiryo, ntabwo wampindura. अपने से बेहतर होने की। Nta nubwo mfite umuhate wo kuba nahinduka. मैं खुश हूँ। Uko ameze nyine ni uko, ntabwo nzahinduka, biranyuze. Hari abantu baba baranangiye umutima. कुछ नहीं होगा कुछ। Windeba gutyo, ntakiri buhinduke. किस्मत। Abe njyewe, abe weho, ntakizahinduka. Tururi, hey! Bose baratangira umusore ku musaza waribeshye. और इसे नहीं जा सकते। गुलामी। Niyo mwaba ari abagabo bangana gute, ntibarwanya bariya bagabo b'Abongereza company. Yeah. Reba hakurya hariya, yabonye yagambaniye wa mukobwa babazengurutse. ये लोग हमें जिंदा पकड़ने आए। Urakeka baje kudutwara ari bazima? Kobwa, ntabwo baje kubatwara ari bazima, baje kwica. Ko turi hano nirwanya mwise Zafira uyanaga umusaza uyarareba murase, ntabwo baje kubafata ari bazima. Umusore bari bamubeshya, turiya mugabo ni w'inyeshyamba, tuje kumutwara ari muzima, aho turi bumwice. Saza mva yarabangutse cyane zakurino, yeah. Yeah, baragigira hano baracyacanga katurori. Ndasa hakuno umusore bambwiye ati: "Umusaza turamufata ari muzima," ariko bose bari kubarasa nawe ubwo, ahubwo baramwiciramo, ntabwo bamwitayeho. Yeah. Umusore ni imbobo, nawe azi kurwana n'indwanyi. Ni umurara. Inzu barimo itangira gufatwa n'umuriro. Katurori, inzu barimo ifatwa n'umuriro. Kubita umusaza umugeri, haguruka gutyo, ni imbobo, nawe ni umurara. Katurore, hey, hey. Umusaza yavuze ati ararokokamo umwe cyabagambaniye. Katurore, umusaza kugira gutya yafashe hano kick, hey! Umusaza hano arabangutse shawu, gukubitiye ikigoryi box cyabagambaniye. Katurore tarabaga, yeah. Dore imigozi ngo iracika. Umusaza yamanutse nabi, imigozi yaracitse, amanuka nabi. Ni kandi ni hejuru hari yamanutse nabi yapfa, hari amanutse nabi yapfa. N'umusaza, umusaza imigozi yaracitse nyine, nuko byagenze. Se yagiye kwica umusaza w'abandi. Umusore agira icyo arasimbuka, afata umugozi hano, vayo uze ari kumanuka. Umusore yagize atyo aramutabara. Umusore yari yanasabye turiya musaza mufate mumufunge, sinshaka ko mumena amaraso ngo mumwice cyangwa bo bazanye. We ni umugambanyi, nuba wishakira amafaranga, ariko ntaba akeneye ngo bakwice, ntabwo ari umwicanyi. We se ko ariko kazi yigiye, ariko ashoboye. Hari igihe umuntu aba ariko kazi yigiye kugambana, ntabwo ari umugome, nuko ari byo yigiye. Umusariga ntabwo mbanga ese ko ari byo nshoboye. मैंने धोखा दिया, मैंने जान बचा। Naragambanye, ntabaye ubuzima bwawe, none ubwo biranganyije, turababariranye. ताकत नहीं भागी। Uri umuntu mwiza, ariko njye ntabwo mfite umutima ukomeye, njye ndibandi. Abantu ntabwo bavuga bafite umutima ukomeye, ibikorwa byabo nibyo bibagira bakomeye. Baracyabarasa. Muzehe yabonye icyana kuko nta mutima mubi. और आप भी जान बचा के भाग। Mana, reka nicikire nawe witabare. Nta muntu uri buze kurokoka buriya bwato butararimbuka. फिरंगी। Firangi. कमबख्त। Igihe kiri kudushirana. Abonye umusore n'umwana mwiza. तकदीर। Ntabwo nahindura uwo uri we cyangwa kamere yawe cyangwa ibizakubaho. सिर्फ एक काम कर। Ariko byibura nkorera ikintu kimwe. Ni muzehe. Zafira. Zafira. इतनी सी थी तब से। Zafira yari umwana mutonya ubwo bamumpaga ngo murinde. थी मैंने किसी। Ntabwo nigeze numa Zafira ababara na rimwe. Ni ka gakobwa, ariko uyu munsi और शायद मुश्किल हो जाए। Ntabwo ndi buze kubasha kumurinda. हिफाजत। Uyu munsi niwe uri buze kurinda Zafira. Amuhereza agakomo. फिर भरोसा कर रहा है। Nanone uranyizeye? स्वभाव है मेरा। Niyo kamere yanjye. बदल नहीं सकता। Nta nubwo izigera ihinduka. Warizera, yizeye ko uyu musore yatabara Zafira. Ati nkurindishije Zafira wa musore we, njye kamere yanjye ni ukwizera. Umusaza avayo ze wera. Nimba hari umutwaro uremereye wo kwikoreza umuntu, ni ukumwereka ko umwizeye. Niyo aguhemukiye umutima uramurya shawe ya. Uyu arasa imigozi ava yaryo. Bongereza bari hano barategereje utururi, ni abakoroni. Muzehe yavuye yavuze ati nta muntu uri buze kurokoka mu gihe buriya bwato bugera. Ni bwa bwato bw'indwanyi. आपको अकेले मुकाबला कर। Muzehe, uri umusazi. Buriya bwato urabona uri buri burimbure gute? बख्श जहाज है। Umva, izina ryanjye ni Kudabakshi w'umusare, baranzino. Niko yamubwiye. Bamusigiye inshingano zo kurinda Zafira, uriya mukobwa bandindishije. Bano bakiri hano, dore ubwato ngo burabasohokana. Bimeze bite? Ubwato bwarabasohokanye. Muzehe yabushumitse, ako kanya bwinjira mu mazi, aza agana kuri bwa bundi aza bugonge katururi. Bano kobwa bari kobwa batangiye kumubaga. Kobwa bamushyizemo, kobwa mu kumushyiramo, wa mugambanyi wari wagambanye yagize atya aza atwaye ikigare. Yagira ngo ukurikire filime, ni niwe wabagambaniye bose. Yazanye ikigare kiri kwaka umuriro, aza ajya mu Bongereza bagonga. Menya yisubiye we, yisubiye amaze kubona ko kugambana atari byiza. Sigarana ifarasi yonyine. Banka Abongereza binjiramo atyo, kugambana nibi yabiretse, amafaranga yabo yagumane. Zafira saza yamwizeye, ndabizi Zafira uramutabara. Kirarya akaraga ifarasi, umukobwa nawe aramira byihuse cyane, byihuse cyane. Muzehe ari hano. की दोपहरी। Umusaza yaje anavuga ati umugoroba w'iminsi y'impanga, nijoro nanone risa nkaho ridafite ukwezi, nibwo haje kuza ikimasa cy'ifarasi giturutse muri abo banyabyaha. Hey! Uyu we n'umukobwa bari gucika, ni umurara n'uburyo abatwaramo ifarasi, ubona ko ibyo akora abizi. Muzehe dore ngo baramushyiramo. Uyu kureba umusore umutabaye yambaye ka kantu ka muzehe, kariya ni ako muzehe yambaraga kugira ngo amurinde. Yahise abona ko iki kigoryi aricyo kigiye kumurinda, ubwo kikambaye gifite na pare-chocs. Yeah. Yarahindukiye abona muzehe. Muzehe ubwato ameze nk'uwiyahuye, agiye kugongana n'ubwato bumuri imbere. Muzehe aremeye agongane n'ubu bwato kuko bwabazonze, bwabarasiraga kure, bose bagize ubwoba. Muzehe yaje nk'umwiyahuzi, aje kubagonga. Muzehe Kunda Bakshi turore ubwato ke karaje kinjira mu muhanda. Muzehe nuko byagenze, ubwato nuko bwahiye, ubwato nuko byagenze. Yariyahuye, yiyahurira mu baginga b'abakoloni. Yaramuhamagaye ati baba cyangwa se babu w'igisenyi, babu nyiribondo rye, bondoji babu. Yeah. N'abakiriya ba babuji bondoji nabo kabagereho. Yamaze gufata umukobwa aciyeho, cya gisiga cyaramukurikiye. Uyu niwe wabagambaniye, gusa ageze gutya none ku munota wa nyuma aratabara, sinzi. Tugaruke hamwe bihishe. Bacitse kuraje, uwari ubayoboye yapfuye. Kuda Bakshi yaribuka bwa mbere akiri umwana, Kuda Bakshi aza kumutabara, amuhamagara ati: "Zafira." Yeah. Clive के दिमाग ही नहीं, उसके सुकून Guhera uyu munsi Clive ntabwo azigera abona umwanya w'amahoro. Clive ni wa mukoroni. चैन, उसकी Gusinzira, guseka no kwiyemera kwe सब छीन लेंगे हम। byose nzabimwambura. Ni umukobwa Clive काजी की कसम। Ndarahira ko bwa Kuda Bakshi w'umusare ntabwo nzaruhuka Clive की कब्र में मिट्टी डालेंगे। Paka वो हमारी रूह paka dushyinguye Clive. Clive arifuza kuba yaboha ubugingo bwacu akabugira ubucakara. Reka ubugingo bwe tuzabumukuremo. Azadi ibyo bimaze kuba, hari uwaje atambuka neza yemye, uramubona. Baramusezerana ati Kudabakshi nagira icyaba bazamuhemba. Hakurino hari abazanye agapapuro. Bimeze bite? Bimeze bite? Ni kwa Clive. ऐसे भैया। Ah, muraho bavandi, muraho. Ravan. Ramu Kilawani, bimeze sawa. Baramuzi inaha mu Bwongereza, baramuzi mu Bongereza hano, baramuzi mu bacakara yaje kwishyuza. कैसे आना हुआ? Muraho, iyo kikuzanye filange? सरकार, हमने सोचा हम खुद ही चल के इनाम बिना Nari nje gufata ibihembo byanjye. Ese mbabeshye kuko nari nzi ko mwe mutari buncike? Kumbe rero Frank nyiricyubahiro yahuye noneho na Clive, igikomerezwa. Muri aho muyobozi, kizi gucinya inkoro. Muri aho mubyeyi, rwose narabiyeguriye. उससे और इज्जत में फर्क होता है। Kubaha umuntu no kumutakagiza biratandukanye. Ngewe byose ndabikora. आपके दर्शन करना ही हमारा Impamvu ya nyayo ndi hano, nari nje guhura nawe. मिल जाएगा। Turaguhemba, ntugire ikibazo. फिलहाल हमें जाना होगा। Byereka ngende. मालूम है, बहुत बड़ी दावत चल रही है। Ndabizi hari ibirori bikomeye bigutegereje. इसी बात लिए घूम रहे हैं। Ariko nanone mu nda yanjye hari inkuru ngufitiye nshaka kuguha. Iyihe nkuru? बात निकल जाएगी तो पेट खाली हो जाएगा साहब। Ntago nababwira inkuru mu nda igifu kiri gusya ubusa. Batiri yanditse ro. Hey, hanze mu akantu ko kurya nananywe mbaye inkuru. Yabazaniye amakuru y'iwana. Reka mbanze n'igenana hose nabaha amakuru nshonje. Iyo nkuru yavugika iti? Nanjye ntabwo nasobanura nshonje. Cyaraje kirarya kandi kirya cyicaye ku ntebe y'abayobozi. Dore ukuntu intebe cyayicayeho, cyambaye na bavette nk'uruhinja dododododo. Iwana abafite inkwi barya ibihiye. Mwami yarumiwe hano. Ewe mbega imbwa irya, ararya nka jamari mikorojeni. जवाब आपने हमका काम दिया। Ewe ga. हमने कर दिया। Akazi mwamaye nagakoze. इनाम इलाम। Nimumpe ibihembo byanjye. अपने रास्ते। Ndahita nigendera inzira yanjye, namwe mujyi yanyu kandi के लिए रुकता। Ariko watubwiye ngo hari indi nkuru dufitiye. Buretse wikwandurura we, co wa mugingo witwandurure. ओए बुड़बक। We nawe caho wa mugingo witwumviriza, caho caho. Gabi cya Gabi nacyo barakirukana. साहब। Nyakubahwa. आजाद महाराज। Azadi ntago yapfuye. Barikanga, barikanga nimba kiri kubabeshya ngo kibakure mana ntibishoboka. खुद देखा है। Nabyiboneye nyine, nibyo bisobanuye. आजाद मारा गया। Azadi yapfuye. Mva ikigoryi. आजाद जिंदा। Azadi gusa nanone ni muzima. Iki kigoryi. नहीं मुझे। Ntabwo ibi bintu byitayeho. आजाद एक इंसान नहीं है साहब। Azadi ntabwo ari umuntu, nyakubahwa. कुछ है, एक जज्बा। Azadi ni igitekerezo, niwe utuma abantu bagira icyo biyumvamo. Iyo abantu bamutekereza nk'icyorezo. एक मरेगा तो Uriya mugabo nubwo mwamwishe, yasize abasirikare benshi inyuma bamwubaha. दिलों में भगवान। Azadi ari mu mitima y'abantu, bamubona nk'imana. इत्मीनान से। Bivuze ngo ibibazo byanyu ntibyarangiye kuko yasize abantu benshi bamukunda. और शायद पहले से ज्यादा। Ahubwo ubu nibwo muri mu byago bikomeye cyane. Narinje kubaha agasupu kuko abasirikare Azadi yasize babarakariye. None abasirikare ba Azadi bari he? Murayongera se? लेकिन हम Mumbabarire nyakubahwa. आज 200 बीघा जमीन खाली पड़ी। Numvishe ngo mufite ubutaka ahitwa Kisangari bwa hegitari 200. हजार सोने की गिन्नी। Numvishe ngo hari n'umugabo rwose ufite 50,000 bya zahabu, by'ibice bya zahabu. Igiciro cyawe ntabwo gihambaye ra? 2-4 हजार का। Umva, ndi kugurisha kwibohora kwanjye rero, mwiciririkanye muyampe. Turayemeye, turayagwa. Waza kubaka n'andi. Avugiriza imbere y'umwami, ni mayibobo. Ubundi ntabandira ibiri sirimu. Reba nk'ukuntu yicaye imbere y'intebe, amagara yandogobeye. Ikigoryi kiduteza indogobe. Ese twagira ute ko twadirinze n'imbobo? Iyo udirinze n'imbobo nyine wihanganira imico y'imbobo. Bateza indogobe, nta disipurine aba afite kandi ikaba ameze nyine. Akurayo hano mapu. आजाद के फौज का Iyo ni mapu izabaganisha abasirikare ba Azadi bari. Haye bayamuhaye, muyampe n'andi nyakenyerereho. साहब, हमारा बेवकूफ साथी आपके कैद खाने में पड़ा हुआ है। अब वो मुफ्त में आपकी रोटियां तोड़े, उससे अच्छा उल्लू के फट्टे को हमें ले जाए, हैं? इस पास साय वक्त पर निकल जाना। Umva, uzakora uko ushoboye ucike mu gihe tutazaza tukagusangana n'izo ngabo nawe tukakwica. Murakoze, koze neza Firangi. Uyu ni umwami Clive. हमारा साथ दिया। Wadukoreye neza wa mugabo we. हम बोलेंगे नहीं। Ntabwo tuzabyibagirwa. Ese mbabeshye? Namwe rega muhemba neza. साहब, बहुत एक कमीने को अंग्रेजी में कहा Ijambo mu Cyongereza kamini barivuga gute? हम है साहब। Basi. आपसे मीटिंग बहुत मजा आया। Ndishimye guhura nawe rwose. Ndanagiye isari kimuterera isari y'amafuti. नवाब साहब। Tugende nawabu we. Nawabu ni iriya ndogobe ye, ni ifarasi, ni ikidogobe. और उनकी शराब। Shaho zana n'iyo nzoga sha, nyimwe sha, ntazaba imbwa cyica ingwagase cyavuye bagihembye. हम अच्छे हैं। Ese turi abantu beza cyangwa turi abantu babi, Firangi? बुरे से ज्यादा है। Icy'ingenzi turi bazima sha, ibyo bibivuga. सबसे जरूरी वही है। Icyo nicyo cy'ingenzi. बहुत महान हो या बहुत कमीने। Wese uri ikigoryi cyangwa uri umuntu w'igitangaza? Ndi ikigoryi ahubwo cy'igitangaza cy'akataraboneka. Bano babasigiye mapu igaragaza aho abasirikare be. Turaza guca hano twatatse ziriya nyeshyamba, na za nyeshyamba yazigambaniye. Umugabo nta mikino afite, nta mutima, aba yigize nk'urugoryi yisetsa, ariko iyo bigeze ku kintu bita cash arabagambanira mwese, nta mikino. Yavuze ati: "Kugambana no guhemukira abantu niyo kamere yanjye, kandi sinanababeshya." Kumbe bidatinze Abongereza baratatse aho usanga ishyamba ziri, baratatse kure. Bano babona cya kigoryi cyagambanye kivuza umwirongi, bakibonye. Aha maneko yacu sha aduhaye signal: mwese mwerekere hakurya iriya, mukata ubwato, bakata ubwato. N'Abongereza baratatse tururi, baje kurimbura ziriya nyeshyamba bazimare. Umusore yagambanye nanone, we niko ateye, niyo kamere ye. Yeah. Yeah. Kumbe umusore ari kumwe na za nyeshyamba bari babiteguye. Bisa nkaho umusore ahubwo yagambaniye Abongereza. Tugire umusore ntabwo yongeye kugambanira izi nyeshyamba, ahubwo yagambaniye Abongereza. Dore inosho babateze. Bano bari hano, inyeshyamba ziboherereza inosho. Dore inosho, nibavuga inosho rimwe mu bwato. Umusore ntabwo yongeye kugambana, ahubwo yagambaniye Abongereza, yagambaniye Abongereza, yabagambaniye Abongereza. Dore ngo baragwa mu gaco cyangwa se ambush. Mwohereze sha mugire. Umusore noneho niwe uyoboye igitero, uyoboye igitero, wohereza ingunguru yaka umuriro. Vayo, gonga ubwato, gonga ubwato. Turore. Bano batangira guhindura ubwato bakererewe ikaturori. Yeah. Amato dore ngaragongana. Umusore yanze kongera kugambana. Hari igihe nawe wicara ukareba ibintu ukora ugasanga ntabwo ari byo, ukabona si sawa. Mwana, mutegure bya bibunda binini bya cannon. Bano bakurayo imyambi tubahe, baboherereza imyambi, imvura y'imyambi. Umusore agira atya: "Ndaje mbice." Umusore amuzirika umugozi aveyo. Imara abakorera bamuhemba amafaranga yabanje, aragenda yabakuramo, aza no kongera kugambana. Yeah. N'izindi nyeshyamba zivuye ziparika gutyo mu bwato ku Bongereza we. Baga Abongereza ni agaci bifuza. Igihe yahereye agambana amaze kubona ko atari sawa. Katurore Yeah. Abongereza babinjemo babataye mu gacu. Umusore yabagambaniye, yabonye ko kugambana nta keza kabyo. Amaze igihe kinini agambanira bene wabo. Buretse sore ni nindwanye nk'imbobo firangi fata gutya kobwa barahererekanya intwaro ku rugamba. Kira kumbe hano wari uhari. Buno mba nanumiwe byandenze. Umusore yagukubitiye Abongereza, urabizi, mugumane amafaranga yayo. Canaille qui a fringué. Mbega ukuntu uri umugambanyi, twese watugambaniye. खल्ली का सूप से जिसमें 72 छेद। Sasa ni ukuvuga ngo utangiye nanone akabindi kiseketo ngo ni umukara. Nagambaniye abantu benshi muri mwe. तो भी चखा दिया। Namwe mwumve ku muti wanyu, nimwe bagambanyi bakuru, mwumve ukuntu kugambana bimera. कहिएगा कि हिंदुस्तानी आदमी का ईमान कोई पान सुपारी नहीं कि खाए और थूक दिया। Aha tugenda ubwire Abongereza ngo icyubahiro cyacu cy'Abahinde ntabwo ari ikintu uza ugahekenya ugacira. छोड़ता जब तक कि दुश्मन के प्राण ना निकल जाए। Ati kandi iyo dufashe umwanzi ntitujya tumureka mpaka iyo ahumetse umwuka we wa nyuma, nibwo tumureka. Urakoze, goodbye, goodbye. Bamunagiye akato mu mazi yoga agasange basize uwo kuba ari inkuru. Yeah. Firangi baje kumusingiza, yabakoreye umuti, yabagabije Abongereza. नरक जाने से बच गए। अब यही हमारा रास्ता है, आजाद का रास्ता। Inzira ya zadubu niyo tugiye gukurikiza. परवाह नहीं। Wenda tuzanapfire muri iyi nzira pe. हमें इज्जत की बुनियाद। Uyu munsi numvishe kwiyubaha uko kumera bimera, ntabwo nzongera kubirekura. Kugambana ni bibi kandi byose niwe mbikesha. Yumvishe ukuntu kwiyubaha bimera, utagambane bene wanyu, ubu uri azadi wanjye mwana. Sasa uyu n'abantu batangiye kumwizera cyane. कर दिया तुमने। Wantabaye untabara njyewe ubwanjye wari mubi, ubu nabaye umuntu muzima. Numvishe kumera kurwanira ukuri uko bimera, sinzongera kuba imbwa ngo ngambane. Hewa numvishe uko bimera. Sasa uyu nayo yitekerejeho kuko kugambana ni bibi, yumvishe uko bimera kuba wahekora ibikorwa bizima. कैसे उतरे? Man, kuva ryari ubundi kwiyubaha byari byaragucitse kandi umuntu uzanyicisha? फिरंगी ने हमें गलत जगह Bivuze ngo Firangi yaduhaye ikarita y'amafuti kugira ngo twese adutuburire. में समझता था आपको भरोसा। Naketse kumwizera. उसकी बेईमानी पे था। Naramwizeye cyane rwose, nizeye kugambana kwe cyangwa se kuba atari intungane. बहुत खूब। Muginga abonye urundi ruhande, ni byiza, amakosa ni ayanjye. फिरंगी ने किया है। Ni Firangi wakoze amakosa. और उसकी सजा भी फिरंगी। Araza kubihanirwa. उसका सही पता हमारे पास नहीं है। Ntabwo tuzanaherereye, turaza kubigenza gute? Firangi ko tutazi ahari, turabigenza ute? Firangi ntibazi ahari, munjyanye mundekure. Hari uwo bazanye, hari uwo baje kureba. Ninde baje kureba? Ni Clive, umwe muri ya mabandi yajyaga afatanya nande na Rwafirangi. Umeze ute, Burureri we? Dave w'imasisi baramuzanye. आपने तो उस फिरंगी की याद आती है कभी? Ese ujya utekereza kuri Firangi, inshuti yawe ya kera? Firangi niwe wamufungishije. Tugaruke hano. Ya, muramamagayira. Kobwa yaramuhamagaye. गलत थी। Nakwibeshyeho kubimubwiye, kombe ntabwo yakibeshyeho, ni imbobo. भरोसा करने से कतराती रही, गलत थी। Natekereje ko nagombaga kukwizera, ariko naribeshye. तुम्हारी बहादुरी, तुम्हारी Ntabwo nari nzi ko ufite umutima ukomeye, nakomeje kukudutaho kuko अब गुस्सा Ube. अपने ऊपर Nanjye ubwanjye nirakariye kuba naragushidikanyijeho. कर दी है। मैं चाहकर भी कुछ अच्छा, कुछ मीठा नहीं बोल। Njya mba umuntu mubi niyo naba mbishaka, bijya bingora kuba umuntu mwiza, nikomeze. Clive, बदला, घर। Clive, kwihorera, इसके अलावा iwacu nabuze, ibyo nibyo mba ntekereza gusa. जिस तरह मैं खून नहीं, जहर। Bisa nk'aho ari uburozi buri mu mitsi yanjye. जहर ही मेरी ताकत है। Ndetse ubwo burozi nizo ngufu zanjye. Ahora atekereza Clive, kumwihoreraho. जहर इतनी कड़वाहट। Ahari uburozi buri muri njye sinkibukeneye. Ni ibyiyumviro afite bimeze nk'uburozi. Kure y'inkota. आजाद की तलवार है। Iyi ni inkota ya Azadi. आज से तुम मेरे गिरोह का हिस्सा हो। Ubu uri umwe muri twe. भरोसा है, यकीन है, Ndetse iki ni ikimenyetso cy'icyizere दोस्ती है। ndetse n'ubushuti. Akira. Yeah. आज से इसकी जिम्मेदारी तुम्हारी। Iyi nkota ndayiguhaye, ndakwizeye. हमारी दोस्ती की जिम्मेदारी भी तुम्हारी। Ndetse n'ubushuti bwacu. Umusore batangiye kumwizera kandi bikamutera ubwoba. Umusore batangiye kumwizera cyane, byatangiye kumutera ubwoba. Uzibona abantu bari kukwizera cyane ni ikibazo. Iyo bahemukiye nyine uba ubaye imbwa. Bidatinze uyu mu rukerera yaje hakuno, agufatira amafaranga, yasiga iruhande rwa ya nshuti ye. Arabona bano bantu batangiye kumwizera cyane, bamubonamo nk'umuyobozi, kandi ibyo ntabwo abishoboye. Icyo ashoboye ni ukuba umugambanyi, ni umurara, ni ukujya imihanda agatubura, nta kundi. Yafashe na ya nkota bari bamuhaye ya wa musaza, arayisiga hasi. Nishoboreye, mufate inkota yanyu. Buriya umuntu nubona aguhaye icyizere reka nta kindi aba aguhaye, ni umutwaro uremereye. Yaguhaye icyizere ukamutenguha, nawe ubwawe nta mahoro ugira. Mugumane imitwaro yanyu ngo ni iki? Mu gitondo yaciyeho bakiryamye, aca isheni kugera anahura na cya gisiga. Iki gisiga cyari cya wa musaza wapfuye kudabakshi. Ni igisiga yari yoroye kugenda, igisiga kiramureba, ariko iki gisiga kiramwegera. ऐसे देखने की कोई जरूरत नहीं है। Windeba gutyo. जो काम करना Nakoze ibyo wansabye, sibyo? Ari kubona iki gisiga akakibona umusaza. दिला दी, नाको चने चबा दिए, अब कल Clive atangiye kurira amaraso, none uranshaka iki kindi, muzehe? और सच बात तो ये है Nkubwije kuri कि जितनी अच्छाई थी ना हमने, उस सब निचोड़ लिया हम। Ake ibi ubu ibintu byiza byari bindimo byose namaze kubyimaramo, ubu ndagiye, nta kintu cyiza nsigaranye. Igisiga kiraguruka. कर बीच में उड़ गए। Wenda cyavugana nawe ukaguruka, akurikira igisiga. भरोसा मान लो हमारी हाथ। Umutubuzi nkanjye ntabwo naba umuntu w'umwizerwa. चाचा। Igisiga kiramuyobora. की चांदनी। Kuba umuntu mwiza ni ibintu by'agahe gato. गए तो ही कहावत हो जाएगी। Ushobora kunyizera n'abantu bawe bakanyizera, mu minsi mike nkongera nkaba umuntu mubi. Kugera hano hari icyo yabonye arikanga. Yarebye hano, kumbe ahantu muzehe yajyaga ahinga bamubwira ati nta kintu kizahera, hatangiye kwera akarabo heza. Akarabo ka mbere, ubwo hari icyizere. कुछ झुकेगा। Akibuka muzamubwira ati nta muntu ujya wizera ko hano hakwera ururabo. Iyo yinduye umugabo umwe आ जाएंगे। n'abandi bose buriya bahinduka. Niyo magambo muzehe yamubwiye. Muzehe yahoraga amubwira ati: "Wahinduka, uwo uri we wese wahinduka." Bigebaho ko umuntu mubi yahinduka akaba umuntu mwiza kurusha abo. Noneho n'abandi bitwaga ngo ni abantu beza. Wamurara kugera hano, igisiga cyamweretse iki? Dore amato y'Abongereza mu rukerera. Mama we, mato yaje ari menshi. Bimeze bite? Uyasubira inyuma ajye kubarya kara. Umwongereza yapanuye, yimanukiye, uyagaruka yiruka aza atabazi. Zafira, ijwi rye ntabwo rigera, abantu barasinziriye. Bima, ijwi ntabwo rigera. Zafira turori ikibazo kiyafashe isahani n'ikiyiko, arasakuza. Izo nizo alarm z'icyo gihe. Kampani, amato yabo yaje, mukure abantu hano babaziye. Niyo amato arasa kure, amato yabaziye. Clive we ubwe mwenyewe yimanukiye katurore. Sinzi ko hano hari uwarokoka, dore ngo barakora imbunda. We can arrest most of them. Afande, ndakeka bano bose twabafunga. Wiki? Anderson. Bose reka bamanike amaboko tubafunge. Prisoners, Mr. Powell. Ntabwo twaje gutwara imfungwa, nyakubahwa Powell. Nta mfungwa dukeneye. Strictly none. Nta n'imwe dukeneye. Tuje kurangiza abantu baje kwica, nta mfungwa bakeneye. Hey! Dore ngo baraboherezamo ibiturika. Ni ahantu hari abana bato, abagore, abapapa, batangiye kuboherezamo ibiturika. Nta mfungwa n'imwe bakeneye. Dore ngo barabataka, babarasa nabi cyane. Reka turore. Yeah. Nta n'umwe bakeneye. Yeah. जल्दी निकलो। शबीरा, सब निकल गए, हमें भी निकलना चाहिए, चलो। Tururi bari gucika ariko baracyabarasa. Bafashe amato make bashoboye barebe ko bacika. Yeah. Bano baraharebye, ahantu habo hari gushya, basize hari gushya. Umwongereza arabarashe bose, abarasiye kubamara bose, hasigaye ngerere ngerere. Nimba ngo yari uwahagana he, ngo muhe mwaka, hasigaye ngerere. वजह से बच गया आज। Wadutabaye। नर्स हो जाता। Naho ubundi twese bari kutumara iyo utaturabura. Yaje kubarya akara. Ntabwo ndi umucunguzi। और ही है। Cyari ikindi kintu cyabikoze. Uwabatabaye ninde? Icya gisiga. Yeah. अब नई मुसीबत, जाओ संभालो उन्हें। Tugaruke hakurino. Kumbe dore wa mumansuzi Surayiya Jani. क्या कहाँ बैठे हो? खाओ खाओ, अपने घर समझो। Hano mwisange. Ese bazana kwa wa mumansuzi w'inshuti ye, yigira nk'aho ari we nyir'urugo. Muryemo, muryemo. Urugo rwanjye ikigoryi bazire. आ गए। Ah, murebe uri hano ni Surayiya. Surayiya ni umuntu wanjye। चले आए। Ah, tubari twaje tutakubwiye। क्या आए हो? Hano ariko wazanye ikirori cy'ubukwe. Winsebye ariko, winsebye। इतनी सरैया जा। Surayiya Jani akunda gusetsa, mumureke। तुम निकाल। Tugende nkwereke icyo nakuzaniye. Nabo yacicishije। के लिए आवाज थोड़ी नीचे रखो। क्या सोचा तुम? Tuza ariko, uratekereza iki? नान खिलाऊंगी। अरे Ko abashyitsi bari buze ngo abaye ibiryo by'ubuntu। मुश्किल में आ गए। Bano bantu bari mu bibazo। से जब झूठ टपकता है। Iyo uri kubeshya ni njye wa mbere ubimenya uri kubeshya। बोलेंगे हैं? Njye mbeshya? परेशानी में है बेचारे, मुसाफिर हैं। Bana ni abagenzi, dukeneye ubufasha bwawe. Hari uwaje। तो ये जान लेना चाहिए कि आपकी इनकी मदद। Ariko mbere yuko uduha ubufasha ugomba kumenya buri gufasha। आपके सिपाही हैं हम। Turi abasirikare ba Azadi। नाम है हमारे सिर पे। Ndetse ujyanye imitwe yacu cyangwa ukaturega baguhemba। होती है। अरे इतना बुरा भी नहीं। Kudufasha bishobora kuba byakuviramo gupfa. Wiceceka muri kavuge। ईमानदारी के लिए शुक्रिया। Urakoze kumbwiza ukuri rata। सुन के मैं तुम्हारी मदद क्यों? None niki cyatuma mbafasha? ने दशहरे पे एक बड़े जश्न का ऐलान किया है। Clive yateguye ikirori ryambaye cyane muri Dusera। के बिना पूरा नहीं होगा। Icyo kirori utariyo ntabwo cyagenda neza. Uri umubyinnyi wa mbere। का ये आखिरी मौका है। Ni wowe wenyine twakwifashisha ukatugeza kuri Clive, niwe uri bubyinire Clive। गलत। Ahari twibeshye gusaba ubufasha. Umwanzuro ni uwawe, umwanzuro ni uwawe। गुलामी किसी की अच्छी नहीं, ना अपनों Ubucakara ntabwo bwemewe। औरों की। लेकिन जो तुम करना चाह रहे हो। Ushobora kuba uri umusazi kuba watekereje icyo gikorwa wapanze। Barashaka kwifashisha uyu mubyinnyi bakagera kuri Clive. Ciao. और सिर फिरे मुझे बहुत पसंद है। Gusa nanone nkunda abasazi, nanjye ndi Rupita. Mbonye uri Rupita, kirenze ibyo. Ravan जलाने Ku munsi wa Dusera uba ari umunsi wo gutwika idayimoni. हम भी सेंक लेंगे। Mureke umuriro twese uze kudushyushya. Bimeze biti? Barakwereka muri iryo joro ikirori cyateguriwe, ikirori cyarabaye muri iryo joro. Bimeze biti? Aho ikirori cyabereye ni hano. Umuyobozi yateguye ikirori kitikoraho gihambaye. Muri icyo kirori ababyinnyi bari buze bagomba kuzaniramo n'abarara. Uyu mukobwa avuye niwe ubyinira abayobozi b'inaha, bose baramuzi, afite impano. और हुजूर Clive साहब, Gentleman namwe banyacyubahiro mwese, रस की तरह हम नाचीज आप uyu munsi none iri joro tugiye kongera tubabyinire rwose imbyino nziza zitikoraho. फर्क सिर्फ ये है, Itandukaniro rihari ni ये देखने के बाद nyuma yo kubona imbyino zacu, शायद आपकी आंखें muraza kuba mwabura ibyiyumviro byo cyangwa se ubushake bwo kuzongera kubona ibindi birori. दिल थामिएगा हुजूर। Byose bagere ku mitima. कभी हमारी अदा Birazwi ko impano zacu, लोग अपनी जान खो बैठते हैं। Imbyino zacu n'impano zacu zatumye benshi bapfa. Arabivuga ariko ntibabimenye. Kumbe impano z'aba bantu bazikoresheje benshi bapfa, baje no kuzikoresha hano ngo abantu bapfe. Impano zacu zatumye benshi bapfa. Ibyo uvuga ati nasajije benshi, yasajije abantu. Yeah. Kumbe koko impano yabo yo kubyinira bwice benshi. आज का जश्न वाकई बहुत खूबसूरत Iri serebura rigiye kuba rwose rirahambaye. Ejo ni Dusera, पर अच्छाई umunsi tubara nk'aho icyiza gitsinda ikibi. वो रावण जो आज तक आपको सताता Iryo dayimoni bitaga Ravani twese ryadutoteje rizahura n'iherezo ryaryo umunsi batwika idayimoni. ये रावण Ese iryo dayimoni riturimo ryitwa Ravani ninde? और में आजकल एक ही रावण का हो Hari dayimoni rimwe ubwami bwacu bwa Runakapuru ritinya, आजाद। Ariryo bita Azadi. Kuvuga Azadi bano barikanga. Idayimoni ryitwa Azadi. निजाने से पहले Mbere y'uko sura ya Jana uriya mukobwa tumansurira, पेश कर reka mwese mbanze mbereke Hindustan के ठगों का sir umuyobozi w'amabandi yo muri Hindustan, Thugs of Hindustan, ariwe Azadi. Azadi kumbe ni muzima, benshi bamuzi nka Kudabakshi umusare muzehe. Burya ntabwo yapfuye kuko imboga mbi ntabwo ziva mu cyungo, akabi nawe ukajya musaza ntabwo arapfa. Ye n'ibandi barumiwe. Yeah. Kudabakshi hakurino bano baramubonye yaranarira, muzehe bamumanitse, muzehe aracyari muzima muzi imbere. उम्मीद तो इनको शहीद होने की थी। Yifuje ko rwose abantu, yifuje kuba yapfira abantu. Muzehe cyagiye ubwato bwagongaga, burya yaguye mu mazi n'inkongi y'umuriro ntiyamufashe, areremba hejuru y'amazi. Cyabaye ubwato bw'Abongereza. क्योंकि इंसान Uyu musaza twaramutabaye kugira ngo ubutabera buzashyirwe mu ngiro. इस दशहरे पे Kuri uyu munsi wa Dusera aho batwika idayimoni hamwe n'umutwe wa Ravani, पे कलम होगा। Umutwe w'uyu mugabo nawo tuzawutwika. Ni umunsi nyine Abahinde bagira wa Dusera, aho bamanika ikintu cy'igishushanyo kinini bakakirasa umwambi ucanye. Ravani yavukiye inaha. से पहचानते लेकिन Tumuzi tukiri abana. लोगों ने गलती की। Uwo Ravani, iryo dayimoni, ni wewe twarakosheje kutakumenya. मैं वही Muri rino koraniro ry'abantu bari hano, ठग। ni wewe bandi rikomeye ririmo hano. Karayivu we winyita ibandi imbobo. सजा से आप बच नहीं सकते। Kodabakisha, igihano cyawe ntabwo uri bugicike. Uretse wihubuka, wihubuka, uretse ntagaruka akazi gakorwa, wihubuka, umujinya urakubitisha. Uyu we ni imbobo, ni umurara, abaza uburyo atwaramo ibintu. Iyo uhubutse n'umujinya urakubitwa. गुनाह Nimba kwibihora ari icyaha, reka noneho igihano mukime. होगा वही। Ikiri butubeho cyose kiri mu bushake bw'Imana. Usanga abagabo nk'aba bizera Imana, ariko uraho urasamye ntukizere Imana baba. लौटा दे मो Ati ngarurira igipupe cyanjye. Tangiye kuririmba ya ndirimbo. अंगना का Ugarure ibyicungo mu mbuga yanjye. Yatangiye kuririmba indirimbo uriya musaza yajyaga amuririmbira kera. Umusaza arabyumva ko umukobwa ari hano. Arabyumva, iyo ndirimbo arayizi, ni muzehe Katurori, yumva ijwi. मोरी चांदी का पे Nanone ungarurire भी agakomo ko ku kaguru ka silver. Baramupfuka, imbyino ziratangira. Bimeze bite? Wa mubyinnyi wabo avuye ni Suraya Jan, ni umumansuzi w'ino muri ubu bwami, baramwemera. Yeah. Nanone agaciro kacu no mu kababaro turakomeza tukakiha. महफिल को करके रहे Dushobora kubyinira abo ngabo bari kutureba uyu munsi जब तलक ना करे paka tugeze ku ntego yacu. होगी Imitima yacu ntabwo izigera irikiraho gutera, ni ubushake bw'Imana. Saza arabyumva, ati ni ubushake bw'Imana. Njya kubona abona ryabandi rivuyeyo, ati ibigomba kutuba cyangwa se ahazaza hacu ari mu biganza by'Imana, ni ubushake bw'Imana. Ni ibyigomeke, ati ni ubushake bw'Imana. Bimeze bite? Katururi bari muri kuyabona ryabandi kirasi kimwe cyatugambaniye kiva yo barakibona. Ikigoryi kije kutubyina imbere cyaratugambaniye. Uriya buretse namubonye shana, namubonye wa mutubuzi. Ndagira ukurikire filime witonze. Bimeze bite? Yeah. Ereza imbunda katururi, guhereza umukobwa imbunda. Umukobwa avayo gutya imbere y'abantu, imbere y'umwanzi. Mama we, kurasa nta sasu ririmo, kurasa nta sasu ririmo. Dore ngaragambanirwa, yarashe ikigoryi nta sasu ririmo. Uyu nguyu akora mu misatsi. Ndagira ngo ukurikire filime uyavayo. तय कंगाली में आटा गीला। Man, none ये लगाई थी कि ibi byose yari yabipanze ngo ari buze kukurasa, मौके पर धोखे। ariko imbunda ye dore iramugambaniye mu gihe cya nyacyo. Afata iyi mbunda sha. यार, Nyakubahwa, धोखेबाजी में ना genda nimero 1 2 3 mu kugambana, 1 2 3, mbega ndikurikiranya, ndibanziriza nikurikira. गांव Firangi y'umugashyi Fatehabad. uturuka muri Ruseriporo muri Awadi, niwo nturuka, niko banyita Firangi. Dore ngarongera akagambana bwa kabiri. Firangi ni ikigambanya, ati mu kugambana ndi nimero 1 2 3, ndabanza nkanikurikira. Abasirikare bose ba Azadi bari hano bose mubafunge. Abasirikare ba Azadi bari hano mubafunge. Dore Firangi ngarongera akagambana. We yaravuze ati mu kugambana ndi 1 2 3, nanjye mu gusobanura ubundi ngeza ku mwanya wa 10, uwunkurikira ahera kuri 11. Urakora ikibi Firangi. आ गया। Nari ndi gukora akazi kanjye. ऐसा करना हमार परम धर्म। Ndi kurinda nyagasani wanjye uyu mukire ubona hano. गांव से देखो। Ikindi, izina ryanjye risobanura umunyamahanga, urabona? Ariko ubundi tutanasa, nanjye ndi umuzungu. लगता है कि पिछले जन्म Nkeka ko ahahise, nko mu buzima bwahise, njye nawe twari dufitanye isano rata umusa. आप हमारे बाप रहे होंगे। Wari nka papa wanjye kera, njye ndi nk'iki, ndi nk'igiseke cyawe, eh? Mwakire n'imbunda, bari bapanze kukwica. Ndavuga ni reka. Hey! ये लीजिए आजाद की पूरी फौज। Abasirikare ba Azadi bose buno ndabaguhaye. तब इनाम से काम नहीं चलेगा। Igihembo gitonya ntabwo ndi bucyemere. Harya mu Cyongereza babyita gute? Ah. Umudari, medal. Medal जरूर लेंगे हम सरकार। Uyi kuri iyi nshuro ndashaka umudari mu kugambana. Bawume. Uze imigozi arayica, uze imigozi arayica, baramufata, uze imigozi arayica. Katururi nyagasani. चलो भाई। Mumufate mukomeze batanyica, uriya mugabo ni mubi cyane. Wonkere ikigoryi ni ikigambanyi, kirabagambanira. Abasirikare bose barabafashe. Firangi, wabaye iki? Nabaye iki? मैं जफीरा। Zafira, wibuke ibi. इंसान को हमेशा धोखे की उम्मीद रखनी Abantu iteka baba bagomba guhora bateganya ko bazagambanirwa. चाहिए। धोखा। Hari ibintu bibiri kuri iyi si bidahinduka, biba bizwi: guhemukirwa no gupfa. Ni ibintu ugomba guhura nabyo. बार तो नसीब। Byibura ibyo bintu bibiri nkubwiye, mu buzima bwawe uzamara ku isi uba ugomba guhura nabyo. Ibintu bibiri mu buzima bwawe ugomba guhura nabyo mu gihe uzi kuri ku isi, haba harimo guhemukirwa n'umuntu wizeraga cyangwa se akakugambanira, cyangwa se nanone gupfa. Ibyo ni ibintu bibiri utakwepa uri kuri iyi si. जिस रियासत की आवाम आपको सलाम Hano bari ku ntebe y'ubwami, abantu baragupfukamira. वारिस हैं madam. Aba bose, abantu benshi bari hano ni abapagasi ba Zafira. Mirza Sikandar bag की इकलौती औलाद। Bitewe n'uko Zafira ari umwana w'umwami wishe ari we Miriza. Abaturage, uriya ni wa mwana wa Miriza, uriya wa mwana wa Miriza aracyari muzima. Umwana w'umwami bakundaga, abaturage bumvishe ko akiri muzima. बहुत खूब। Cyiza cyane, uyu ni wa mwana wa mwami twakundaga, abaturage, wa mwami yishe. की छत के नीचे। Noneho ya mabandi yose ndayafite ahantu hamwe. Ntayakuzaniye. Yarebye iki? नतीजे के लिए तुम Iyi niyo mpamvu watugambaniye se, wagira ngo bose uzabanzanire? Nyagasani, nagusezeranije kuzakuzanira Azadi n'abasirikare bose bakagupfukamira. Ntiwibagirwe ahubwo igihembo cyanjye. Miriza Sahabu yavuze ukuri, Firangi. Abanzi b'Abahinde koko ni Abahinde. Wakigoryo, dore ngo uratugambanira. Ibyo bavuga ati abanzi b'Abanyafurika ni Abanyafurika. हो गए चाचा। Miriza yavuze ukuri ko we waribeshye. सरकार Mbabarire हम बड़ी बात करें। kuba ngiye kuvuga. Icara, aba ari ngiye uvuga. Icara nkwereke. Umwongereza aricara koko, arabona ikigoryi gifite ubwenge kimuzaniye abantu yari yarabuze. We hicara, bano Bahinde mbakubwirire. Bose ntukigore uvunika, cyo kiba gishaka amafaranga. Mwicare mubyeyi, mwicare mubyeyi gito mugibyeyi. Clive साहब का नाम तो दया सागर होना चाहिए। Uyu muyobozi wacu Clive bakagombye kumwita umunyembabazi, aravuze. Zafira की जिंदगी अब तुम लोग Ubuzima bw'uyu mukobwa Zafira buri mu maboko yanyu nk'abaturage. Aba ni abaturage amagambo. छोटा सा काम करना है बस। Ariko icyo mukeneye gukora nk'abaturage ni akazi koroshye. ने कभी भी आजाद Umuntu uwo ari we wese w'umuturage uri hano wigeze yumva yajya ku ruhande rwa Azadi आजाद का cyangwa kumva yaranabirose kuba yakurikira Azadi w'ikigomekero, आप अपने आप को हमरे aze nawe amanike amaboko, nta kujurira tumufunge. N'uwigeze gutekereza yagiye mu byigomeke akigomeka ku butegetsi, ubwo nibwo buryo bwonyine muri buze kuba mwatabara umukobwa witwa Zafira n'izi nyeshyamba. Sasa umuturage wese uri hano wumva yarigeze kumva yarwanya Abongereza cyangwa akabirota, nawe ngo aze bamufunge kugira ngo Zafira abeho. Nimutaza ngo mwitange babafunge, ejo uyu mukobwa tuzamwica. Kandi abaturage bakundaga uyu mukobwa na papa we. Papa we yabayoboye neza, yitwaga Miriza, umwe twatangiye bica. बोला कि कैद खाने में रोटी छोड़े Clive साहब। Nimba ari ibyo rero, mujye muri gereza, mujye kwishimira ukuntu Clive ari buze kubakirirayo. Gusa ikigoryi kibwiye abaturage ati umuntu wese wumva yarigeze kumva yakwiyunga kuri uriya mwami aze. Mwana, ubundi uremye mu ki? We n'amarembo y'ikuzimu ntabwo azakwakira. 1 2 3 बोले बोले। 1 2 3, ceceka wa Muhinde we w'ikigoryi we. Bano Bahinda bita ibigoryi, mwa bigoryi mwe by'Ibihindi. Wa mupfumukazi, kisi kisi kisi, ikigoryi we baramuvuma, we ni umuhemu bimurimo. Yaravuze ati niyo kamere yanjye kandi sinahinduka, mwese mbabeshye. We bimurimo muze yarebye ikigoryi arababara shawu, arumva yagiye kinyerera amenyo. Zafira, abaturage sasa bamwe batekereje bakundaga papa wuriya mukobwa Zafira baje kwigaragambya: turashaka Zafira. कि खाते रहे हैं। Bari abaturage bose barashaka kwifungisha ngo tubafunge turekure Zafira. Abahinde sinjye mbumva. और Zafira Bose mubafunge, naho Zafira सुबह mu rukerera फांसी। Zafira mumumanike. Bari abaturage bose babafunge, Zafira mu rukerera nawe bamumanike. Gusa uyu mwafande ntabwo yishimye. Zafira ngo bamumanike, bimeze bite? Zafira bamuzanye muri gereza, dore nguyu yaje kurya isheni ya Zafira. Katorore. कौन? अरे हम तो तुम्हारा Ninde? Fungura muvandi. Iki ngiki gisigaye cyambara nk'Abongereza, baranakizi wana, baramuzi aba yambaye imyenda, bamuhaye n'ipeti. कल सवेरे सवेरे Ejo mu gitondo nzajya mu Bwongereza, nari mbazaniye ibiryohereye ngo murye, bazaniye ladusi. हाँ ला Ah, muhererekanye rwose. Mu Bahinde nyine, iyo umuntu yagize nk'ikirori, afite ubukwe, yatsinze amashuri, mbega ikintu cyose cy'ikintu cyiza wagezeho, abaturanyi bawe cyangwa inshuti zawe bagaburira utuntu turyohereye tw'amandazi. Sasa uyu nguyu yaje hano ari kugaburira abasirikare. Ejo nzajya mu Bwongereza, inshuti yanjye ya kera, nakifuje ko nakaguhaye nawe kuri indazi. जाना दरख्त सोहा। Ariko we ntabwo ibintu ntabwo warya, usibyo we ntabwo nakuzaniye. Azaniye abasirikare nyine abagaburira. Ejo azajya mu Bwongereza, bamuhembye kumujyana mu Bwongereza, bamuheye inzu, amafaranga ameze neza. Hakurino yakomeje kuzenguruka abashinzwe umutekano bose, abagaburira, baha ku mandazi, muryeho, araserebura. Dore yageze kuri iki, yanga muzehe nako we nta muntu yanga, yikundira ahubwo amafaranga. Master, ndabaramukije. Laddu खाइएगा। Uzaniye amandazi. नाटेदार बनाए। Amandazi karyoshye. आए? हमें ऐसा देख रहे हैं जैसे आप लड्डू नहीं हमें को खा जाएंगे। Ndabona uri kundeba nkaho wakifuje kuba ari njye urya. भैया। Muvandi. Tumumida. Rata mwirire sha, mureke iki gisaza, reka mwumvishe. चाचा, ऐसा है Oncle, ukuntu bimeze ni कि आप काहे इतने नाराज हैं? Ndabyumva impamvu wandakariye, ni urunyenjuga. हम ये बता दें कि हमारी कथनी और करनी में Hari itandukaniro rinini hagati y'ibyo mvuga n'ibyo nkora. करते कुछ और ही है। Ubundi njyewe mvuga ikintu kimwe ngakora igitandukanye nacyo. उनका बीड़ा थमा गए जफीरा का आजादी का। Warambwiye ngo nzarinde Zafira, musezeranye kwishyira nkizana. अपने स्वभाव के खिलाफ जाना बस। Ibyo bintu byose byagombaga ko bitandukanye nanjye ubwanjye nari ngiye gukora. तब से आज तक Naragerageje ariko nari ndi kwigira ikigoryi nishuka. जान में जान आई। Nkikubona uri muzima nishimye, wa wundi wanjye wangeyeho kera nagarutse. किस्मत फूट रही थी हमारी आप। Amahirwe yanjye yaragiye kunshirana ariko ubwo nakubonaga। लट्टू के पीछे इतनी Ese irindazi rimwe unzaniye niryo riri kuvugisha amagambo menshi, inkuru nyinshi? आप खाइएगा हैं? N'irindazi ngura rirya ntakubwira। हमारे हाथ से जहर भी खा लेंगे हैं? Uriya mugabo yarya n'uburozi mbumuhaye we. ना ना ना। Oya. वाह, चाल अच्छी थी। Wari uhubutse। के आते और आप भन से हमें फोड़ दें। Uragira ngo ngwire irindazi uhite unyataka umfate, ajugunye irindazi। कोई भी योद्धा का है। Iyi nimenya का हुआ। Ya marangamutima yo kuba urindwanye muri wakikurimo, sibyo? नहीं, इसलिए मौत भी आपसे। Ntabwo utinya gupfa, niyo mpamvu urupfu rutajya rugukoraho। जो जिंदगी से भी इतना डरते हैं। Njye rero ntinya gupfa, mba nifitiye ubwoba bwo kuba napfa. Urupfu iyo ruje ndarushuka nkarubeshya। जिंदगी का नहीं। Gusa uyu munsi ntabwo ari ibyerekeranye n'ubuzima bwanjye turi kuvugaho, turavuga ku rupfu rwawe। या कोई और हथियार? Ese uje kunyicisha amagambo yawe cyangwa hari indi ntwaro uzanye? Kure y'isaha। घड़ी है। Mfite isaha icyo। बड़ा हथियार कोई नहीं। Nta ntwari irenze igihe, nta ntwari ikomeye kurusha igihe। तय किया है। Ba bantu baragurisha inyenyeri bambwiye ngo saa 4 z'ijoro n'iminota 5 ngo uraza kuba wapfuye rimwe, kabiri, gatatu, bye. अभी घड़ी मार तो लिए हम क्लाइव साहब से। Sabu namwibye isaha kugira ngo kuko njye ntazi kureba ku isaha। Minute चाहिए बस। Ariko wenda ndebera ku isaha umbwire saa 4 n'iminota 5 nizigera urambwira bite nkwica. Kura y'inkota, saa 4 n'iminota 5 ngo arahita amwica। कम से कम अब Byibura bwa nyuma na nyuma ngiye kwicwa n'inkota yanjye। ध्यान दीजिए बस, हाँ। Amaso yashyire ku isaha wa gisaza we. Saa 4 n'iminota 5 ziri kuzura n'iminota 5, harabura amasegonda. Ba basirikare bari bari kurya barasinzira. Ba basirikare bose yagaburiye dore ngo barasinzira. Mama we, ba basirikare bose cyagaburiye kanopi. Hey, sako kirakora we। तो जतिन जी के हाथ का पसीना अगर मिल जाए तो सही वक्त आ जाए। Man, bino bintu rero ni ibiraha bakora bashyiramo uburozi byabasinzirije। खुद मर जाए। Twaje kwica Clive। तो देखा। Ariko ubwo nakubonaga nahise ngira ubundi bwenge, ubwo nakubonaga कि दिमाग में लग से hari igitekerezo cyahise kinza mu mutwe, amasasu nyakura mu mbunda। और सारे सिपाही। Kuko abantu bose bagukunda n'abasirikare bawe bose buno bari muri iyi gereza n'abaturage babakundaga। हम साथ हैं हम। Niwe wigeze kumbwira ngo dushyize hamwe twakwibohora. Musaza, mumeze muti? Njye ntabwo mbohotse we iki। साथ नहीं हो। Ntabwo ndazadi। कहिए, हम जानते हैं कि आपका। Ndabizi uri kudabakshi ugashya cyangwa se umusare। फिलहाल Iyo intoki zanjye zifunze ntabwo mba mbohoye wa muginga we। बाद अगर तुमने एक Nimba ushaka kugira irindi jambo uvuga। पागल जरूर हो जाओ। Ndasara, banza undekure amaboko wa muginga we. Kumbe ikigoryi ntabwo kiza kibagambanira, ntabwo kigeze kibagambanira, ahubwo ni ubwenge cyari cyagize kugira ngo baze kuba bafunze abaturage bose bakunda uyu musaza bari muri iyi gereza n'abasirikare bose bari muri iyi gereza kugira ngo baze kwatakira rimwe. Utegereje iki? गले लगने का भी न्योता देना। Ukeneye invitation se kugira ngo uze unyambire? Ikigoryi disi cyarahindutse, ntabwo kikiri ikigambanyi, ahubwo cyagambaniye abazungu. Dore abasirikare bose cyabasinzirije. Kingura umuryango n'imbobo kiba kibafite, gifite ubwenge sha. Aha Zafira। अरे ओ जफीरा। Zafira, imbunda ku mutwe। अरे क्या कर रही है पगली? सच सुनेगी तो। Wa mukobwa we akagoryi, uri mu biki? Urushyi। अम्मा यार, जब भी हम सच बोलते हैं ना थप्पड़ ही। Buri gihe iyo mvuze ukuri ndakubitwa, ariko iyo mbeshye ni mu nkubito. Firange, ntugire indi jambo uvuga, nta gihe dufite cyo kuvuga. Abona muzehe, kumbe cyamufunguje. Muzehe bari kumwe. Firange bahise babona arenze. Firange ni umurara wagarutse। तुम्हारी तीरंदाजी इतनी। Uburyo urasamo umwambi ni bibi cyane। मुझे जन्म से लग। Nagombaga kugaruka mvuye ikuzimu kugira ngo amwigishe kurashisha umwambi। इतने लड़ना सीखा। Ese ni ikihe kigoryi cyakwigishije kurwana? आप लोग ये मत भूलिएगा। Ah, ntimwibagirwe kunshimira, si ibi byose murimo ninjye mubikesha. Kirikina। ऐसे कह रहे, बाकी आप लोग तो खुदा ही समझदार हैं। इधर पूरब की तरफ एक खुफिया रास्ता है। Hano hari tunnel y'ibanga, reka tuhace। हैं, बीमा बीमा सब। Umva, abagabo bawe bose bari hakuno, ufata inkota yawe ugende wigishe Clive isomo. Naho wowe se? थोड़ी मोच आई हुई। Njye navunitse akaguru, ntago ndi burwane, murambabarira. Kita kivunika, njye ntago munkeneye, navunitse, reka mbe nduhuka, navunitse ndi gushira. Wa kigoryi, vayo tujye ku rugamba, vayo vayo. Bahise bakizana. Ariko man, murampemukiye, tugende. आप लोगों के सीने में दिल नहीं। Man, ikintu kimwe nzi ni uko nta mitima mugira. Dore nababohoje, navunitse, none munzanye hano. Bakizanye ku rugamba, cyari kivunikishije. था तुम्हारा कमीनापन बहन के तमाम उतार। Bya bigoryi byose yagiye arabibohoza, ni umuhatari. Mwana wasinze. लड्डू चख। Nari nshonje, y'amandazi watanze nanjye nariyeho. Ese wa kigoryi, urarwana gute? अपना नशा है, नशा नशे को काट। Urumva, kubera ko nshaka kwishyira nkizana, nabyo biri kumatiriza cyane ku buryo ndi buhite mba muzima. Katurori bazakunino, ubwami bw'abandi babwatatse, baburimo. Buno bwari ubwami bwa papa wa Zafira, nibwo bwami bwakoronijwe bwa nyuma bwari bwaranze kuba bwakoronizwa. Katurori. आज हमें सब कुछ याद करके चला। Guhera uyu munsi ahahise hagiye kwibukwa. Gusa yarabanza aripampa। तोहफे दिए हैं। Clive yadukoreye byinshi, reka tumwiture ibyo yadukoreye. Yeah. Tugiye mu rugamba. Katurori. Yeah. Muze havayo, dore ubwami baburimo neza, ubwami baburimo. Yeah. Bimeze biti? Hano hari ufite umuheto. Yeah. Ufite umuheto arabanza gukurirayo umwambi, barawatse. Ni muri rya joro aho barasa cya gishushanyo kiba kimeze nk'ikigirwamana, ni dayimoni batwika. Ni umunsi mukuru bagira abahinde, agiye kurasa icyo gishushanyo. Katurore. Pima hakurya, kumba agiye gupima. Dore abariyo, muzehe uramubona, ariko Amitabh Bachchan ni muremure shawe, umuntu byibura twenda kureshyamo gake, ndamusumba, ariko nabwo shira abana bavayo na muzehe, mama yake na mama. Barabana ukuntu bavuye cyane n'ubwoba. Parika hakunino canopy waka, uratuze ureba intambara rero. Abana bavayo batangira kubonagamo imyotsi. Mwatake abasirikare b'abongereza bavayo, bimeze bite? Bakubitira mu myotsi, bandi baturuka hejuru n'imigozi. Wa musinzi cyuma fight, intambara iratangira. Atorore moto. Yeah. Ibandi naryo rivayo man, bandi mwambi ibandi ku bashinzwe umutekano. Dore mayibobo, dore umutubuzi mu gutubura aribanziriza akanikurikira, nta mikino ku rugamba, bari sérieux, rugamba bari sérieux. Muze uramubona, ariko sasu kota ni sasu, abongereza nta mikino bafitiye. Hey! Abazungu icyo gihe barabatinyaga, bumva ari nk'ibigirwamana. N'inaharega byigeze kuhaba, abantu bagatinya abazungu. Umuntu wenyine wabatinyuye ni Rukara rwa Bishingwe, aramuhitana da, ati ntuzamenyere. Ariko hari ikibazo cyo ko cyaba ari ikibazo uyu munsi hari umuntu ukibatinya, byaba bikaze. Buriya nimba ari ikintu kimbaza, niyo mbonye nk'abana babonye umuzungu bakamwiruka inyuma, ngo umuzungu, ngo umuzungu, mukamwiruka inyuma, we yakagombye kubiruka inyuma, ariko muri mwa bana mwe muransebya, ntimuzongere. Sibyo abana? Hakuno ino muginga muramwiruka inyuma, kwasa kuriya mumushaka yiki? Hakuno ino patururi Azadi murase masasu hakuno ino. Hey! Na ba baturage babashyigikiye bose barabafunguje. Umwana dore ryabandi ukuntu ribacabiranye, ni imbobo se memupata. Mbega umusaza! Umva, mutegure ubwato bwanjye munge, mutegure ubwato munge. Igisaza kimaze igihe cyarabazonze. Dore intambara hakuno, abaturage nabo barababoye, bari bashyigikiye uyu mugabo katurori, babinjiramo, ni urugamba. Uyagira ubwoba, ndacitse, ndacitse. Tekinike ya nyuma mu gisirikare ni iyi, ni iyi bacaho. Yeah. तुम ऊपर जाओ। Wejya hejuru sha, wejya hejuru babashe. Muzehe havayo uramubona, ariko ni muzehe. Muzehe fata ibyakarabanza nawe banagira abasirikare hariya mugeri. Musaza hano aranyarutse mu nsherizo, uramubona. Zafira agira tugire, fata umugozi awunagira umukobwa we Zafira. Zafira fata inkota n'umugozi, bagu wa mbere. Mambo vipi sasu? Hey! Uyu yaje atarajya kure. हुजूर। Nyakubahwa, windasa, windasa, ndi n'imfubyi, mfite abana bato nabyaye. Urabizi ukuntu nanga n'ibintu byo kurwana ni mayibobo. Basi nimba ushaka reka ngenderekera aho kubeshya. हम अरे ऐसा काम नहीं। जिंदगी में पहली बार सब Ubu ni ubwa mbere mu buzima bwawe wayobotse inzira ya nyayo. Uyu Mwongereza nawe ntiyifuzaga kubakoroniza. Firangi, ugume muri iyi nzira urimo yo gufasha bene wanyu, ni ubwa mbere ukoze ikintu kizima. निकले। Byaje kurangira ariko nawe ubaye Umuhinde mwana. बाहर से थोड़ा रह। Bisa nkaho imbere uri, inyuma uri umunyamahanga, ariko imbere uri Umuhinde mwana. Wa Mwongereza bita Poweri yarababariye, yarakibabariye, ati ni ubwa mbere ukoze ikintu kizima. Buriya rega niyo uri kugambanira bene wanyu, uri kubagambanira ho ntabwo agushima. Sasa yari kugenda abona ikigoryi, reka ngikurikire, kiri gucika, kiri gucika, ni cya Karayivu. Karayivu yinjiramo hano, ndacitse, ndagiye, acaho. Uramubona, ariko iyo byakomeye nyine nk'igikomerezwa acaho, mwe mugasigara muhatana. Yambutse, uyu aramubona, uyu aramubona. Mwambonye se? Twe tuzagenda gutya. Bacaho, uyu aramubona. Firangi wayibona, ntagucike. None se mugere wone kubona ari mukire, ntagucike muzehe, kandi agucitse ubwo yakwirasira. Ntagucike. Ikigoryi kivayo n'ubundi ni imbobo, cyarabuze ataho kwicwa n'inzara nzicwa n'inkoni. Hakurino kure y'inkota, ndapfuye ye. Uretse mayibobo kiki ku kigabo. तुम्हारा वाकई भरोसा नहीं किया। Shaka ko ntabwo uri umuntu wo kwizerwa we. की पहचान नहीं है आप। Werega ntabwo uri umuntu wakagombye kuncira urubanza. देखे ना आपने। W'Abahindi ubaza amaboko yabo aziritse. khole None reka nze nkumvisha imbaraga z'amaboko y'Abahindi, y'amaboko yabo abohowe, amaboko yabo yabo ataziritse, kankumvisha imbaraga zabo. Njye ku kigabaraniga ni Amerikan. Umusaza rero umuko ufata gutya umugozi nkwereke sha utazaba imbwa. Aramuzengurutsa, bikaragemo mwana wa bakaraga inkota isasu. Umusaza uretse baga rupita ye yarayitoje. Dore umwana Zafira yagatwaye ari gataragenda akagira indwanyi, arafuna. Uyu yari ukiri kuvuna fandi. Uyu ni umutubuzi kuri afande, umutubuzi baramunaga fande, buriya nawe abarenze. Yeah. Ibandi bararinaga, sinarekura, niyo nibye sindekura, sinduka, ntabwo narekura, ni imbobo, ntabwo narekura tu. Ejo mfite gahunda yo kujya gutubura ahandi hantu, ntabwo napfa gupfa, ntabwo ntumujya mu bwato bwe, ntabwo napfa gupfa. Ejo hari gahunda mfite, hari deal mfite yo kujya gutubura ahandi hantu, ntabwo mpfa kurekura. Hey! Ntabwo ndekura katurori niwe na fande ku kanya bari hano kirabakaraga, bamanuka batyo, manuka gutyo, parika muri muvezari, parika muri 25, yeah. Okay. Katurori taramubaga uwakuruye, taramubaga uwakuruye, hari uwakuruye ninde? Muzehe. Aha bimeze bite? Vayo muzehe, uramubona yiyiziye. Inyuma ye hari umukobwa. Uyu mukobwa niwe wanga Clive cyane, yamwice umuryango w'imbere yareba. Yaramurebye yibuka kiriya kandi iki kigabo cyari kimwishe habuze gato, arabyibuka kiri umwana. Ikigabo ubwo cyamutungaga imbunda ngo kimurangize, Imana ikinga ukuboko. Yeah. Umukobwa rero wari akana gatonya icyo gihe yaje kuvamo rupita y'indwanyi ivuna. Yibuka musaza w'ukuntu bamuturikije, yibuka mama we na papa we ibyo babakoze, arabyibuka. Yeah. Kure y'imbunda tararasa, umukobwa arikaraga, ntakiri wa wundi. Sasa ararizibukira yikaraga. Mambo vipi? Dore. Fata umwambi waka umuriro, waka umuriro mbere y'ikigabo. Ndapfuye. Aragihushura. Ikigabo yarakibaze, umwambi uragenda ugufatira inyuma ku gishushanyo gihari cya rya dayimoni bavugaga batwika kuri uyu munsi mukuru, yeah. Rya dayimoni rimanuka rigwira umugabo, ryamanutse ku mugabo gutyo. Yeah. Clive, nuko byagenze, nuko byagenze. Yeah. Wiramutse bagize gutyo, urabizi. Yeah. Kure bana, abaturage bose barabashyigikiye. Azadi, Azadi bongeye kumubona. Ah, umusa, mambo vipi, mambo vipi? Cyo mbega uburara bukiri mu maraso. Peace musaza, wambonye se? Gifite n'uduparishoke two hejuru nk'utwati mawaya ya soni, yeah. Baturura ubwami bwabo, bongeye kubwigarurira, bwari bwarafashwe na kampani. Kwereka iminsi yari icumye. फिरंगी। Firangi, bya bigoryi biri hano, yego. क्या हुआ होगा वहां? Ese ni ibiki biri kuba hariya? सुबह हुई है। Igitondo nyine cyaje. नहीं। Gishya. Turate. Cyiza, ni igitondo cyiza, ntabwo bakoronijwe ubu. Kumbe dore bwa bwami bwabo barongeye barabwigarurira nyuma y'imyaka 11 bukoronijwe n'Abongereza. Bamanura idarapo ry'Abongereza, bararitwika, baribangamo karere, yeah. Bamanika idarapo ryabo. Uzi kuba igihugu kimanitsemo idarapo ry'abandi, iryanyu bararimanuye, baba barabaraburije shawo. Bangiye kumanika idarapo ry'igihugu cyabo. Katurore, akira umukobwa bamuhereje inkota hano ni Firangi. Bamusubije ubwami bw'iwabo, ubu niwe mwamikazi w'ubu bwami, bwari ubwami bwa se. Zafira na Karama, Zafira bongeye kwibonera umwami wabo Zafira, nako umwamikazi. पूछेगी। Zafira buriya araza kubaza ngo Firangi ari hehe? Ni ya mabanda abiri. वो सरमाया है। Ah, ubu ngubu Zafira yabaye umuyobozi w'abaturage, yabaye ibyiringiro by'abaturage. काम करने से। Buriya uriya mukobwa afite akazi kenshi n'inshingano nyinshi. वहां रहते तो Iyo nza kugumana n'uriya mukobwa nari kumubera intege nke. Yari hano, cya gisiga cyavuyeyo, hari ako cyamunagiye, ni muzehe. Cya gisiga cyamunagiye ka gakomo, bivuze ngo muzehe niwe ugomba kongera agasubirana inshingano zo kurinda uyu mukobwa, nko kuva kera yahoze amurinda. Umukobwa yabonye kano gakomo amenya ko umusore ntawe uhari. Yabonye agakomo amenya ko Firange ntawe uhari. Firange yaciyeho. Yeah, umukobwa yarababaye kubona Firange adahari. Katurore, muzehe arabibona ko umukobwa atishimye. Azadi, Azadi, ibi byose niba bikoze kubwo kwishyura ukizana kwacu ni ukwibohora. Katurore, abarara babiri. None se umusa, uriya mukobwa araza kugushakisha, ndabizi. नहीं। Oya. ये जानने के बाद भी कि तुमने उसका जहाज Araza kuguhiga ntamenya ko wamwibiye ubwato. Kumbe ikigoryi ntabwo kigenda amara amasa, bwa bwato bwabo cyabwibye. Azaza aje kuguhiga, dore wamwibiye ubwato. Bwa bwato bari baribye Abongereza, nawe yabubibye. गुरु जान बचाइए राज। Uriya mukobwa namugejeje ku ntsinzi, mwicaza ku ntebe y'ubwami, natabaye ubuzima bwe. Ikindi kandi ubwato nabumusabye. Urabeshya. क्या कसम। Rahira, rahira numve ko utabeshya. अबे तुम कब से राजा हरिश्चंद्र बन गए हैं? Kuva ryari se ubundi wowe ndahirisha ukuri mwana? Ubundi kubeshya ni igitangaza kinywamo. चाहते तो राजा बन के आराम से रहते। Uriya mukobwa yari yagukunze, wagombaga kugumana nawe, nawe ukaba umwami ariko cya premier ministre. यूं बांधा लिखा है। Chavanilal शादी ब्याह मतलब इश्क की मौत। Ubundi ngiye nkurikije uko babivuga, mariage ni ugupfa k'urukundo. Mariage iba igomba kuba hagati y'abantu bareshya. ऐसा नहीं है। Kandi ngiye ntabwo ndeshya na Zafira, ngiye ndibandiwe ni umwamikazi. बात कर रहे थे। Yeah. Firangi. बहुत सालों बाद अपनी दोस्ती बचपन की तरह एकदम पक्की हो गई है। Urabona turi inshuti nka kera tukiri abana. ना अब Ndumva nishimye mwana, ntihazagire umuntu utujya hagati rata. Kuki utekereza ibintu byakiri aho? Hari icyo yumvishemo hano. लकड़ी से चोट का डर है तुम्हारी कुंडली में। Ati inyenyeri zahanuye ko ibiti bizagukomeretsa. Buretse nze nkwereke bino, buretse mbikemura. Ajya kureba ibiri mu mbaho ni ibiki, baza kurana ibiki birimo hano. Kumbe harimo nde? Ya Rupita, ya Rupita Suraya Jani, wa mumansuzi arimo hano. Katrina Kaifu, Suraya uri hano mwana, ivayo. चलो अच्छा तुम भी आ गए क्यों? Nishimiye ko ugaragaye. गहने चुरा के तुम उड़न छू नहीं हो। Nta kintu ari gukora, dore wari wanyibiye imikufe wa kigoryi. Kumbe cyamwibye imikufe, urumva ntari kugukurikira. उधार लिए थे बस। Ntabwo nari nayibye, nari nayigutiye by'akanya gato. औरत का असली गहना तो उसकी शर्म होती है। Kandi urabizi ubukungu bw'umukobwa erega ni agaciro ke. शर्म के बारे में तुम्हारे मुंह से शर्म सुन के शर्म भी शर्म आ जाए। Byonyine nyagasani. कसम से तुम्हारी मार खा के दिल भाग भाग। Urabizi, uzi ko n'urushyi rwawe rutuma umutima wanjye wumva rwose. उसको दिल नहीं कहते मेरे। We, ibyo ufite ntabwo babyita umutima. अगर आप लोगों का प्रेम आलाप खत्म हो गया। Ah, nimba mwarangije kubeshyanya, mubeshyanya, muterana imitoma, twagenda. Ubundi tugiye he? जा रहे हैं। Tugiye Karikuta. हमें तो मद्रास बोला था। Ko yarambwiye ngo tugiye Madrasi. Calcutta जा Tugiye Karikata. Calcutta क्या रखा है कलकत्ता? Karikuta ku kiraro tugiye hari iki? घर से चुन्नी लेनी है हमको, सर मत खाओ। फिरंगी कहाँ जा रहे हैं हम? Firange, tugiye hehe? वहीं जहाँ हमेशा 9 मन तेल होता है। Tugiye muri paradizo nziza cyane. Suraiya ही नहीं और भी बहुत सारी लड़कियां। Aho abakobwa beza barenze Suraya Jani wacu babyina. Quick march wonderful 3 4 pudding pudding good night kameez ढीली पजामा tight. Turori ngo bagiye ahandi hantu. Ese berekeje hehe? Bakase ubwato berekeye, utazacikwa. तो दोस्तों अब हमारा जहाज सीधा रुकेगा इंग्लिस्तान। Ubwato bwacu bwerekeje mu Bwongereza, muri Ingilistan. तो हम लोगों को बहुत Abazungu ugiye kubasanga iwabo mbibe. दादी। Igihe bahereye batwiba ninjye ugiye kubiba. देश ना बेच खाया तो हमारा। Ndarahira kuri nyogokuru wanjye ko njyanye ubu bwato mu Bwongereza, igihugu cyabo nzakibiba nkigurishe. Nintakigurisha nzamenye ko nari Firangi. Umugabo twasize arahira avuga ngo agiye mu Bwongereza kubera ari ibandi yiba Ubwongereza ngo abugurishe, ni mayibobo. Ubwo igice cya kabiri ni cyiza, yaragurishije Ubwongereza, muzabimenyeshwa. Yari ngombwa, yari Rocky, yari Kibahana Kibaruma. Cawu ca, Imana ibamugisha, ndabakunda cyane, bye.